Umunsi mwiza kuri mwe mwese mukurikiye ibiganiro byacu, ni ya makuru meza cyane tuba turi kugenda tubashakira za ndani mu makipe agiye atandukanye hano mu Rwanda. Kuri uyu munsi twabashakiye amakuru ya ndani hariya muri Ferwafa, hariya rwose muri kipe y'igihugu Amavubi, tubasha kuba twababonera za ndani ziri kuvugwa mu ikipe y'igihugu Amavubi, nizo tugiye kuba twaganiraho muri iki kiganiro cyacu. Ikiganiro cyanyu hakenewemo comments zanyu cyangwa se ibitekerezo byanyu, nizere ko rwose kabisa muri hafi tukabasha kuba twarebana iyi video 5 kuri 5. Reka tube twababwira izi za ndani ziri kuvugwa kuri uyu munsi wo ku cyumweru. Nizere ko muri buze kuba mwagira icyumweru cyiza 5 kuri 5. Yes, amakuru yacu reka tube twayatangirira ku musore witwa Leandre Osombe Willy Onana. Ni umusore uri kugenda uvugwa mu binyamakuru cyane hano mu Rwanda, umukinnyi wakiniye ikipe ya Rayon Sports hano mu Rwanda 2020-2022 akabica bigacika hano mu Rwanda kabisa. Uyu mukinnyi yaje kuba yifuzwa n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda ariko ntibyaza gukunda, ariko na n'ubu nagomeje ekipe y'igihugu y'u Rwanda yagomeje kuba yamukurikirana, ariko kuri iyi nshuro umukinnyi bita Leandre Osombe Willy Onana rwose yaje kuba yavuga ati nanjye ndabyemewe nemeye gukinira ikipe y'igihugu Amavubi. Ni nyuma y'uko Ferwafa yari imaze kuba yashora amafaranga arenga miliyoni 200 zose bahereza uyu musore Leandre Osombe Willy Onana, nawe aravuga ngo ndabyemeye ndazemeye nemeye gukinira u Rwanda rwose, yemeye kuba umunyarwanda ndetse n'irangamuntu rwose babaye nk'abamubwira ko bagiye kuba bayimushakira. Izi za ndani nizo tugenda dukesha bamwe mu bayobozi ba ikipe y'igihugu Amavubi cyangwa se ba Ferwafa, harimo Fabrice umuyobozi wa Ferwafa hano mu Rwanda, niwe dukesha ino nkuru cyane cyane, dore ko inkuru iri kugenda irivurwa hano mu Rwanda mu ikipe y'igihugu Amavubi ari uyu musore Leandre Osombe Willy Onana. Hari abantu bose byagiye bishimisha hano mu gihugu cy'u Rwanda, nka nyakubahwa Perezida Paul Kagame yavuze ko bagomba kuba bakubaka ikipe y'igihugu ikomeye kaburyo yabasha kuba yahangana n'ikipe z'i Burayi. Rwose byashimishije abanyarwanda ndetse n'abakunzi b'ikipe y'igihugu Amavubi. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro, nizere ko iki kiganiro cyabaye cyakuryohera, wishimiye izi update nguhaye.